oya ntabwo nzatira mabuja ateka neza we yesu wongeye guhita mbyibuha n'amabuja ndanganya na mabuja Kumaye nimero yawe nta kibazo ndaza kuza kuvugisha sibyo? Sawa. Ndababwiza ukuri yuko uno mushiki wacu no mama Teta nta kindi yazize bambereye mu cyayi. ingana ikiryoshye iki kijumbu kiraryoshye yego uziko runo rugo noneho baruroze kuva ku basazi kugera ku bandi Izina rya Yesu. Peteroli. Papa Teta mwiriwe akazi kagenze neza ngaya n'amazi yo kunywa muryoherwe Agenda mu kazi kawe. muryoherwe ariko nzamushoboza iki koko buri gihe aransuzugura nzamushoboza iki ibya mbere yanze kubirya n'ubu ntashaka no kundeba ariko tu ugenge uyu muntu ninde ukinguye ra ayiwe mabuja naje ko mbona nambaye gutya ngo nzamuhatishe kuko nzakora iki Wow, sheri waje. Karibu sheri. Nice to see you. Wow, thank you. Akazi kagenze neza. Akazi kameze neza rwose. Yo. Sheri bagarira harana inde bashirika turabizi. Ushite wagera mamagaye harakana ka service yaragiye kundana mu cyamurire. Subizi se. Nusi ko muri utarya. Ntabwo ndarya. Sheri nawe ntabwo kigira peti se kibazo ufite. Asa. Ibyo biryoshye gusa nta mukozi ndabona yagerageje. Yego. Ega n'ubundi biryoha bisanzwe. Tabizi ntabwo ujye ukunda kurya ibiryo byinshi. Ariko nugerageza akagatoki ugerageze sibyo. Mubwira za n'indi foke dusangire sheri. Oya njyewe. Oya harambiye. ntamubamo bintu Biraryoshye. Noneho kuba tunasangiye. bakira amazi namwe mabuja Nta kibazo cyo. Ako shauri mwiza. Zabibwire ba nyoko bukwe. Rwose inka natanze. Ntabwo zapfuye gusa. Siko rwose hari igihe mba numva nabanza kureka kurya nkabanza nkakwirebera. Ariko nakongera kuba kuri umugore wanjye. Nkahita mpereza Imana icyubahiro. Avuga rwose ngo ntabwo Imana yamubonye. Ariko rero nta kintu njya nibaza cyanyuriye wawe. Uzamuganirize. Iki se? Jemba mbona asigaye yambara ukuntu.
kandi ukuntu yambara uri hano ntabwo ariko yambara iyo marengeye rwose mbabazi ko yaba yambaye bya bikanzu by'abakozi birebire sheri ndumva nawe uri murabeshe kandi wowe besheri ngo numubeshe akana keza n'ukuri araba yambaye ukundi kuntu byakumva kahita yambara ukundi rero rwose uzamuganirize ayagira imico anambare neza ndaza kubyigaho urakoze rero ndabona amasaha yagiye reka shaka ukuntu nasubira mu kazi turaza gusubira nimugoroba ndagukunda byekerezo sawa turavugana rwose mwana we umugabo wanjye kamure neza namutekeye nibura agasanga kameze neza ndabona amasaha Dai, umeze yo sheri nagutunganyije agatoki nta kibazo sheri ariko ubanguke kare uzi ukarye nta kibazo nagatetse neza noneho bya biri wigiraga nta peti ufite uyigire rwose sibyo sheri yo I love you sheri wow okay noneho ako sheri kambaze nkubwire musaba urusha ahantu ngiye kujya nyine hari ahantu ngiye kujya wa mukobwa w'inshuti yanjye yagize ikibazo ngiye kumureba byihuse ya nta kibazo we ngiye gutegura umugabo wanjye nizere noneho ko ari buryoherwe pe wajya natinda kubere ndagasa sube noneho ibi biryo natabirya birambabaza byambabaza rwose Beti unana mubwire umugabo wanjye agiye kuza ubwo naza ngo urabura byumva biryo biratega none ntugire stress sibyo hari ahantu ngiye ndaza nko nibura nk'amasaha 3 sibyo sawa kandi wiruge neza ukajya abajya si mukeneye pfa kurenga gusa yarenze reka nzi uzajya ubona nambaye gutya ugira ngo niko mpaguretse ukuntu ujya wiyitaho se simba mbireba igituma bagukunda aho bukera nzasa na mabuja tu nanjye bosa sha uyu munsi natavamo ndamenya ko nari Beti tu mu cyaro iwacu bazi ngo nitwa Beyata nageze i Kigali nitwa Beti ko bitaza neza ra ndebe ko bosa ari bumbone nanjye akabona nabaye cyuki akubundi nzakora iki gishoboka cyose kugira ngo ndebe ko namugeraho koko ariko tu uyu munsi kanze genda Beti uri cyuki maze kuba icyuki ngiye gukora iki gituma boss uyu munsi ari bubashe kundeba neza ibishoboka byose tu uyu munsi boss natandeba ndamenya noneho ko hari umukobwa we butaresha ndetse nze noneho ikintu ngiye gukurikizaho n'iki byibuze uyu munsi mabuja bamukubise murabona boss nkamwegukana kandi yahoranye peteroli arimo gucana ntinyishyira mu biryo ndabona amagambo ndi bubwire boss dore ko wigenje noneho mu mateta uyu munsi nibatagucanga mingi ndamenya ko atari njyewe reka nze nkwereke neza noneho ukuntu ari buze agasanga ndi bumuseduze neza nashaka uyu munsi asange nambaye ubusa ngiye gukora ibishoboka byose Nego umunaniro
ari na keshi ariko kambanze nanarye gukomeza akazi. Kambanze nanarye ndumva n'inzaranyo si kumbara nta n'amazi bategura. Betty Karame papa teta. Inzonera amazi yo kunywa. Mwiriwe. Mwiriwe. Kacira amazi boss. Ya mugabo musinza mutwara umugabo. Ndamutwara tu. Katse gato. Cyesa nta mwana w'utarisha. Mana urakoze kubwira ifunguro duhaye maze twe turibonye ritunga umubiri nawe utunga ubugingo mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Izina rya Yesu. Peteroli. Ubuse iyi peteroli yavuye ko madamu yambwiye ko yaneguriye akanegurira neza. Peteroli yavuye ni surprise se kugira ngo ambwiye ngo yantunguye. Aya ibi ntabwo byumvikana. Betty Karame papa teta. ibi biryo ninde wabitetse? Ni mama teta. Hamase ni nawe wateguye? Ni wabikoze ni watetse nasize ateguye ameza. Iyi peteroli sikava Ntabwo mbese mberwa kumubona na peteroli mu gitondo ari gucana. gusa birumvikana ra. Urumva hano hano na peteroli irimo? Irimo nyinshi ariko ikibazo se ko atari n'amasahani ko mba nayogeje neza. Ko izindi sahani atari ko bimeze n'ibikombe. Kirabura mu atari kizima. Ibi biranyobeshya. Cyane ibiryo bya. Ariko ubundi buriya reka nkubaze ikibazo papa teta. Ubona buriya mama teta wowe yari umugore ufite gahunda yo kubaka. Karara hariya. Oya, ubu ubona agaca bahindiramo. Buri munsi abana na feri zidashira. Sinajya kubona nkabona amatisha kumukura hano. Avuga ngo hari umuntu ajya gusura. Ahubwo naguze ikibazo ufite. Wabonye iki? Nabonye moto hari yasiza kumutwara. Arangije aragenda yagiye yambaye ukuntu utamenye. Yisize ntabwo wamenya n'ibiri neto bimeze gutya nk'iby'abajura bitagaragara. Arimo kugenda azunguza ya mabuno reka sinakubwira. Wajyana imbwa muri gase mu karenge utaba hano usaba hari. Aho aragenda ntiwamenya iki. Okay, sawa. Genda mu kazi kawe. Jana. Ujyana. Basi se mbakorera ka special ko majya gihari. Oya, nta kibazo. Nese boss masura mu kazi mutariye. Nta kibazo. Akama nzakora iki gishoboka kugira ngo ndeke kumukosesha do nabyo biramutse. Ariko umunsi arakutwa tu. Papa tata unurabe. Nibi. Natambutse inzoka irangije iraza ngiye kumenya Inzoka sinzoka. umenya igiye munsi y'igitanda. Inzoka. Yego umenya igiye munsi y'igitanda. Oya. No. Inzoka irigiye hehe? Umenya hano munsi y'igitanda. Ariko iyo nzoka yabiri hehe? Oya. Inshiyeho njye guteka leta nca ku birenge. Kandi umva mubwire. No. Wabanyishe. No. Inzoka se no kunkoraho bihuriye. No. Wabanyishe. Papa tata no kurya munsi y'igitanda. No. Ngera munsi y'igitanda cyanjye. Nta nzoka ihari. Inzoka Papa tata wowe ntabwo ubizi. Oya. Iciye hano. Ntabwo ubizi wowe. Inzoka. Reba hano munsi y'igitanda banza urebe. Iciye hano. Inzoka yanjye. Yabiye muri iyi nzu. Oya muntu urebe. What? Mama teta karibu waje. Ni ibiki mbona hano ndarota ndakora iki? Ni ibiki? Inzoka muri iyi nzu. Papa tata ntabwo urangije. We bimeze biti
mubanze mubwire ngo ni ibiki bijya mbere ngo buranyishe papa teta apatete mbwira oya ngo buranyishe inzoka munsi y'igitanda cyanjye papa teta munsi y'igitanda cyanjye inzoka papa teta ibiri bike muri none ni bike muri none papa teta uzi ko ujya mu cyumba ubuse ntabwo urimo ubibona ngo ariko papa teta papa teta oya mama teta ni inzoka nzanye hano gutya nje kwandurira arangije Beti yampamagaye ngo inzoka mu cyumba rero ndi kuyireba ariko sinyibone usanze ari byo turimo yajyana munsi y'igitanda papa teta abakozi bakutazera birancanze sheri nuko bimeze sheri akoze uko nibyo wize arampamagaye arambwira ngo inzoka mu cyumba uriya mukobwa ibyo wambwiye nibyo nanjye mpaguruka nje kureba inzoka mwana we ntabwo nashoboye kuyibona aba we sheri nuko utazi ikintu gitangaje ugira ngo na cya gitoki nakiriye ngaho baze kwera uzi ko nasanze ari peteroli yonyine yuzuye igisororo ahubwo njyewe nakomeje nibaza ese surprise wankoreye ni iyi nta kundi reka ntose tubigenze gute reka tumuhore ubwa mbere n'ubwa nyuma sibyo hata sheri nakundi ndakubabara nakundi reka sheri reka njye mu kazi reka nsubire mu kazi sheri rero rwose ngiye mu kazi ngiye mu kazi nagize akazi keza ndatekereza yuko ndi buze nanone imeze neza tugakomeza kuganira kandi nizere ko ntawe nakara afite sheri